Tubanze turebe umusirikare ufite ipeti rya majoro ubashijwe gukubitwa urufaya rw'amasasu n'ingabo za Ukraine. Uyu ni umuwigina, akaba ari nawe wageragezaga gukomandinga ingabo z'abawigina zirimo zirarwana muri iki gice cyitwa Losiyanke. Iki ngiki ni kuhava ujya mu gice mwagiye mwumva bafashe cyitwa Solidai. Kuhava uhagera ni mu birometero bitari byinshi cyane, ni 20. Rero ahangaha niho uyu mugabo ubashije kuva mu mubiri abanya Ukraine bamukubise urufaya rw'amasasu. Ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Vere Frank nk'uko bisanzwe. Hikaze kuri mwese abo tugiye kubana namwe muri aya makuru, ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Nizere ko mwese mwamaze kuba tayari ngo tujyane 5 kuri 5. Niba mwamaze kuhagera aho ni sawa cyane. Niba ari ubwa mbere waba ugeze hano muri kuri Rwanda Paparazzi TV, ndagusabye mbere ya byose banza udukandire subscribe noneho ubundi tujyane muri aya makuru atari ivumbi. Niba uri umusangwa nawe ibyo ugomba gukora urabizi, fata aya makuru uyasharinge kuri stati zawe zose, WhatsApp ndetse na Facebook, utibagiwe na Twitter no mu magurupe yose ubarizwamo. Kandi ndabizi ko muba mu magurupe menshi. Nimugerageze mutere iryo tafari noneho ubundi mudufashe gusharinga ayo makuru. Turihuse tugiye muri Ukraine, tugiye kuba turi ahantu hitwa Bakamuti. Tubanze turebe umusirikare ufite ipeti rya majoro ubashijwe gukubitwa urufaya rw'amasasu n'ingabo za Ukraine. Uyu ni umuwigina, akaba ari nawe wageragezaga gukomandinga ingabo z'abawigina zirimo zirarwana muri iki gice cyitwa Losiyanke. Iki ngiki ni kuhava ujya mu gice mwagiye mwumva bafashe cyitwa Solidai. Kuhava uhagera ni mu birometero bitari byinshi cyane, ni 20. Rero ahangaha niho uyu mugabo ubashije kuva mu mubiri abanya Ukraine bamukubise urufaya rw'amasasu. Abashije kuba yitabye Imana. Mu mafoto ni uwo mugabo ni umurwanyi, utamureba gutyo ukamucishamo ijisho yari umurwanyi, ariko iminsi ye yo kubaho irangiriye mu gihugu atavukiyemo cya Ukraine, nk'uko tubikesha ikinyamakuru moscow.com ndetse na The Reasons. Ngiye kukubwira byinshi batangaje kuri uyu mugabo. Akaba yitwaga Major Dmitri Yankenchenko. Uwo nguwo akaba ari we wabaye muri Wigina igihe kinini cyane, ni nawe musirikare yavugende yavugaga yuko yari amaze kuramba cyane muri iyi groupe ya Wigina. Ngo igihe yashingwaga iyi groupe ya Wigina imaze amezi 3 gusa ishinzwe, nibwo uyu mugabo Dmitri Yankenchenko yabashije kwinjira cyangwa kujoininga iyi groupe ya Wigina. Yayibayemo ndetse ngo yijemo ari umusirikare, ariko nyuma baza kumwicaza bamugira retired. Rero kuva icyo gihe yakomeje gukomeza aba muri iyi groupe ya Wigina, ajya mu bihugu bitandukanye. Yagiye mu bihugu byose byagiye bijyamo abarusiya kurwana, kandi nawe yajyagamo agiye kurwana, ndetse yaje no kuvaho ngo ajyaho no muri Afurika muri Mali, ngo yagiye ahagarariye abandi basirikare bandi ba Wigina bari muri icyo gihugu. Ndetse siho gusa, nanone yaje kuvayo yerekera muri Syria, naho yarahabaye, ndetse no muri Serbia mu minsi yashize ubwo bakomezaga gushyamirana cyane na n'ingabo za Kosovo, naho yari ariyo ari nk'umurwanyi. Ndetse ni henshi ngo uyu mugabo yagiye ajya. Igihe Crimea yafatwaga yari ayoboye aba Wigina, nanone bari barimo yari afite ipeti rya Lietona. Noneho nyuma nubwo yayoboraga neza izi ngabo zarwanaga ahanga, yaje gusoza bamuhaye ipeti rya kapiteni.
kuva ubwo kuva muri icyo gihe cya Crimea yaje kuguma ku ipeti rya kapiteni nyuma muri 2019 nibwo baje kumwongera ipeti rindi rya majoro. Ubu ni ryo peti yari ariho Dmitri Yekchenko. Bivugwa ko ababaje cyane cyane uyu mugabo uyobora iri tsinda rya groupe y'abawigena yavuze mu magambo ye yatangaje yuko abuze umurwanyi ukomeye cyane. Ati mbuze umurwanyi utashobora kumva. Iyo nabaga nzi ko ari ku rugamba ayoboye ingabo numvaga ntuje, kuko nabaga nzi ijana ku ijana ko aho ari kurwanira, kuko nabaga nzi ijana ku ijana ko aho ari kurwanira byanze bikunze ari buhavane intsinzi. Ibi si ibintu nashoboraga kuba najya mu kujya gutekereza rimwe cyangwa kabiri, ndi kwibaza nti noneho ndabigenza gute cyangwa biragenda gute, kuko nabaga mbizi neza uko umurwanyi ufite byanze bikunze ari igihangange aza gukubita abasirikare yahanganye nabo. Ubundi biragoye kuba uyu mugabo washoboraga kuba wamutsindira ku rugamba, kuko ni umuntu uzi ikintu cyitwa imbunda, ni umuntu uzi ikintu gukontorora abasirikare bari ku rugamba bari kurwana. Rero uwavuga yuko naba mbabajwe cyane n'uyu musirikare naba ntabeshye, kuko yanyeretse ko ari umurwanyi ndetse atwereka ko ahatari inzira ashobora kuhashaka inzira akaba yakubita ingabo bahanganye nabo. Nta hantu na hamwe yigeze ajya kurwana ngo noneho aveyo atahatsindiye. Reka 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 reka, yakoraga ibishoboka byose akavayo amaze gufata aho hantu, ndetse nabo yabaga ari kumwe nabo byanze bikunze nabo yakoraga ibishoboka byose akabarokora, kuko hari komba bigeze barwana muri Crimea. Turabyibuka neza yarwanye muri Crimea, noneho mu kurwana ahangaha yerekanye ubutwari, yerekana ubuhanga muri iyi ntambara. Abasirikare yari afite bari abasirikare hafi 15 gusa bari basigaye, noneho arabaramira abereka uburyo bashobora kurwana, noneho bakanishakamo inzira, noneho bagahita babasha gukira, niko barokotse. Iyo nibutse ibi bintu nkaba numvise, nkaba mbona uyu mugabo ndeba umurambo w'ukuntu yapfuye, birambabaza cyane, kuko iyo byibuze anafatwa n'ingabo za Ukraine bakamufata bakatubwira bati tubahe amafaranga ariko baduhe umurwanyi wacu, twajyaga kubikora kuko twumvaga mu buzima dukeneye yuko tugumana n'uyu mugabo Dimitri apfuye afite imyaka 52 y'amavuko, niyo yari afite. Ubuzima bwe bwose ngo bwari ubwa gisirikare, nta munsi yabayeho ngo atari mu gisirikare, uretse ko bamugeze aho ngaho bakamuha retired. Ariko nubwo bari baramwicaje kenshi cyane, babaga bamukenera mu gisirikare kugira ngo hagire inama nyinshi ajya gutanga muri kano kazi ka gisirikare yari asanzwe akora, ngo n'umugore we nta gihe ngo n'umugore we hari igihe yamaraga hafi amezi abiri batari kubona kuri uyu mugabo wajya aho yaba yaje akababwira ko yari yaragiye mu butumwa. Ndetse igihe cyose yabayeho ari umuntu ukomeza kwitanga cyane mu kugerageza kwerekana ko ari umusirikare ushoboye, ndetse ari umusirikare utagira ubwoba kwataka ahantu hose haba hari ingabo. Ngayo nguko rero ngira ngo murabyumva ukuntu bimeze, n'abo ngabo ni we ubashije kuva mu buzima, ndetse akaba apfiriye hano hitwa Galosianke, niho hari habasakiranyije n'ingabo za Ukraine. Nayo ijya gushiduka uyu mugabo yamurangije. Nyuma baje kwigamba bavuga yuko abawigina byanze bikunze bazicuza icyabazanye muri Ukraine. Yavuze ati baje bazi ko byoroshye, ariko kugeza uyu munsi abo tumaze kugenda twica ntabwo tubazi umubare. Ayo ni amagambo y'ingabo za Ukraine zigambye zimaze kwica uyu majoro Dmitri Yakichenko. Reka dusubire mu kanya, Uwiteka akomeze aguhezagire.